ariko se tama kubona bakerewe kujya mu kazi none yanze mu gihe igikoma nywe irya sifuye kirasi gikona ari rase se furaho babuza mu koko njya kukitekera umva ariko ubyutse nabi none ajya umzuke neza nkuriki eh ora yumzuke neza nkuriki ariko se nyina nagize ndamuna mugoro ufite iki kibazo ahubwo se ufite iki kibazo ubundi urate uri gutekereza neza ubundi mugoro ndakubajije ko ngiye mu kazi ndagenda ntanwe y'igikoma igikoma se irya sifuye igendo itabuye aya masaha kandi wa mugwe iya muri umaze kimwe no kucaka kugira aye kwijyane kabera nkubise umaze kimwe muri urugo wabesire ndi mbesire wa mugwe ndakomye n'undi munsi n'ukamenye wa mbwa we yumurizo mubi Papa, na umbo. Simuhahira.
hari kintu akora amabanga y'urugo sinyanoza ejo bundi sinahasha kuhunga nwa mukereje mundi naguze nimugo basiko naza nyamavu wa mugore kugaga unyitinye na imbushinge uko ko muri gutonga musaza we yagiye kuzana serikeri none mwe muri gutonga babandi babitegereje abandi sabe imbabirangire birangire za tugende kuje na uramenya na uramenya kibazo twahwe nyagire ntihatagira abantu bitaje umubyeyi mwiza wihute tujye kugira turi ko twajya na kibazo gusareka mbabwire ntabwo nciyushwe nuko nange data bukwe gitabye musaza urabashije Nebasimama tugende ntuzabyongere ariko wa mudamu naga mabanga y'urugonyano za neza hari kibazo dufitanye ejo nta mucuri nazanye nimo gora naga bikona zaje kawu naragaba uyu mugoro unuka ngo ndi nyana y'imbuga wese gato ahandi ni mu rugo rwanjye mugore uyu mugoro unuka ngo ndi nyana y'imbuga nimo gora baniwe narayonzanye akandi Dufashe baze naze akangi kuko urumva I'm going to go to the house. Urakoze papa, urakoze rwose. Njye ndagutabara. Njye gutabara.